Kubara igice cya 31. Uwiteka abwira Mose ati, uhorere Abisiraheli Abamidiyani, maze nyuma uzapfa usange ubwoko bwawe. Mose abwira abantu ati, mutoranye abantu bo gutabara, mubahe intwaro batera Abamidiyani, kugira ngo Uwiteka abahoreshe. Mukure ingabo 1,000 mu muryango umwe no mu yindi y'Abisiraheli yose, bityo bityo mubohereze batabare. Nuko batoranya mu 1,000 by'Abisiraheli ingabo 1,000 mu miryango yose, ziba ingabo inzovu n'2,000 zifite intwaro. Mose yohereza izo ngabo ari 1,000 mu miryango yose ngo batabare. Aboherezanya na Finehasi mwene Eliyazari umutambyi, ajyanye ibintu by'ahera n'amakondera yo kuvuzwa ijwi rirandaze. Barwanya Abamidiyani uko Uwiteka yategetse Mose, bica abagabo bose. Bica n'abami b'Abamidiyani ari bo Evi na Rekemu na Suri na Huri na Reba, abami b'Abamidiyani uko ari 5, kandi na Balamu mwene Bori bamwicisha inkota. Abisiraheli bajyanaho abanyagano Abamidiyanikazi n'abana babo bato, banyaga inka zabo zose n'imikumbi yabo yose, basahura n'ibintu byabo byose, batwika imidugudu babagamo yose n'ingo zabo zose, batabarukana isahu yose n'iminyago yose y'abantu n'amatungo. Imbohe n'iminyago n'isahu babizanira Mose na Eliyazari umutambyi n'iteraniro ry'Abisiraheli, aho baganditse mu kibaya cy'Imowabu kinini kuri Yorodani ahateganye n'i Yeriko. Mose na Eliyazari umutambyi n'abatware b'iteraniro bose babasanganirira inyuma y'aho baganditse. Mose arakarira abatware b'ingabo, abatware b'ibihumbi n'abamagana batabarutse. Arababaza ati, ko mwakijije abagore bose ntibapfe? Dore abo ni bo bacumuje Abisirayeli ku Uwiteka mu by'i Pewori babitewe n'inama za Balamu, bituma mugiga itera iteraniro ry'Uwiteka. Nuko none mwice umuhungu wese wo mu bana bato n'umugore wese wigeze kuryamana n'umugabo, ariko abakobwa bato bose batigeze kuryamana n'abagabo mubikirize ubwanyu, kandi mubambe amahema yanyu inyuma y'aho tuganditse, mumareyo iminsi 7. Uwishe wese n'uwakoze ku ntumbi wese mwihumanure ku munsi wa 3 n'uw'7, mwe n'iminyago yanyu. Muhumanure n'imyambaro yose n'ibyarimwe mu ruhu byose n'ibyaboheshejwe ubwoya bw'ihene byose n'ibyabajwe byose, kugira ngo mubyihumanureho. Eliyazari umutambyi abwira abatabarutse ati, iri ni itegeko Uwiteka yategetse Mose. Izahabu n'ifeza n'umuringa n'icyuma n'ibati n'icyuma cy'isasu, ibintu byose bidatwikwa n'umuriro, mubicishe mu muriro bibone guhumanuka, ariko kandi mubihumanuze na ya mazi ahumanura, kandi ibyatwikwa n'umuriro byose mubyogeshe ayo mazi. Kuwa 7 muzamese imyenda yanyu muhumanuke mubone kugaruka mu ngando. Uwiteka abwira Mose ati, bara umubare w'iminyago yanyazwe y'abantu n'amatungo, ufatanye na Eliyazari umutambyi n'abatware b'amazu ya basekuruza y'iteraniro. Ugabanye iminyago mu migabane 2 ingana, umwe uhabwe abazi kurasana batabarutse, undi uhabwe iteraniro ryose, kandi utorere Uwiteka intore, uzitore abarasanyi batabarutse. 300,000 cy'abantu n'inka n'indogobe n'imikumbi ubitore mu mugabane wabo, ubihe Eliyazari umutambyi, bibe ituro ryererejwe Uwiteka. Kandi mu mugabane w'Abisiraheli utore 1,50,000 w'abantu na 50,000 cy'inka n'indogobe n'imikumbi n'andi matungo yose, ubihe Abalewi barinda ubuturo bw'Uwiteka. Mose na Eliyazari umutambyi babigenza uko Uwiteka yategetse Mose. Iminyago batabazemo isahu yasahuwe n'abarasanyi yari intama 600,000 n'inzovundwi n'5,000 n'inka inzovundwi n'2,000 n'indogobe inzovu 6,000, kandi umubare wose w'abantu wari inzovu 6,200 ari abakobwa batigeze kuryamana n'abagabo. Umugabane w'abatabarutse wari intama 300,000 n'inzovu 6,700. Intore z'Uwiteka batoye ku ntama ziba 675, inka zari inzovu 6,600, intore z'Uwiteka zo kuri zo zari 72, indogobe zari inzovu 6,500, intore zo ku Uwiteka zo kuri zo zari 61, abantu bari inzovu 600, intore z'Uwiteka zo kuri bo zari abantu 32. Mose aha Eliyazari umutambyi izo ntore.
nizo turo ryo kwererezwa Uwiteka uko Uwiteka yategetse Mose. Umugabane w'Abisiraheli Mose yagabanije ku batabarutse umugabane w'iteraniro wari intama 3,000 n'inzovu 3,750 n'inka inzovu 3,600 n'indogobe inzovu 3,500 n'abantu inzovu 600. Kuri uwo mugabane w'Abisiraheli Mose atora kimwe muri 50 cy'abantu n'amatungo abiha Abalewi barinda ubuturo bw'Uwiteka uko Uwiteka yategetse Mose. Abatware batwara 1,000 bya zangabo, abatware b'ibihumbi n'abamagana bigira hafi ya Mose. Baramubwira bati, abagaragu bawe tubaze umubare w'abarasanyi dutwara, nta n'umwe watubuzemo. Tuzaniye Uwiteka ituro ry'ibyo umuntu wese yasahuye by'ibintu by'izahabu n'imikufi yo ku maguru n'izahabu zimeze nk'imiringa yo ku maboko n'impeta zishyiraho ikimenyetso n'izo ku matwi n'inigi byo guhongerera ubugingo bwacu imbere y'Uwiteka. Mose na Eleyazari umutambyi bakira izahabu batuye zose ari inshurano. Inzahabu zose z'ituro berereje Uwiteka ryatowe n'abatware b'ibihumbi n'abamagana zari shekeli inzovu 6,750, kuko umuntu wese wo mu barasanyi yari yisahuriye isaho. Nuko Mose na Eleyazari umutambyi bashyira izahabu abatware b'ibihumbi n'abamagana batuye, bazijyanira mu ihema ry'ibonaniro kugira ngo zibere Abisiraheli urwibutso rubibukisha imbere y'Uwiteka. Kubara igice cya 32. Abarubeni n'Abagadi bari bafite amatungo menshi cyane. Babonye igihugu cy'Iyazeri n'ikigareyadi ko bifite urwuri rwiza, Abagadi n'Abarubeni baragenda babwira Mose na Eleyazari umutambyi n'abatware b'iteraniro bati, Ataroti ni Diboni ni Yazeri ni Nimura ni Heshiboni na Eleyale ni Sibuma ni Nebo ni Beoni. Igihugu Uwiteka yatsindishije iteraniro ry'Abisiraheli ni igihugu cy'urwuri, kandi abagaragu bawe dufite amatungo. Bati, niba tukugiriyeho umugisha abagaragu bawe duhabwe icyo gihugu ho gakondo ntutwambutse Yorodani. Mose abaza Abagadi n'Abarubeni ati, bene wanyu bazatabara mwica rino? Niki gitumye mukura umutima w'Isiraheli mugatuma badashaka kwambuka ngo bajye mu gihugu Uwiteka yabahaye? Uko niko baso bagenjije ubwo nabatumaga gutata icyo gihugu ndi Kadeshi Barnea. Bamaze kuzamuka bakajya mu gikombe cya Eshikori bakareba icyo gihugu, bakura umutima w'Isiraheli ngo batajya mu gihugu Uwiteka yabahaye. Uburakari bw'Uwiteka bukongezwa kuri uwo munsi. Ararahira ati, nukuri ntazagira uwo mu bagabo bavuye muri Egiputa bamaze imyaka 20 bavutse cyangwa isaga uzabona igihugu narahiye Abrahamu na Isaka na Yakobo ko nzakibaha, keretse Kalebu mwene Yefune Umukenazi na Yosuwa mwene Nuni, kuko bo bakurikira uko Uwiteka abayobora muri byose. Abisiraheli bikongereza uburakari bw'Uwiteka, abazerereza hirya no hino mu butayu imyaka 40, kugeza aho ab'icyo gihe bose bakoze ibyo Uwiteka abona ko ari bibi barimbukiye. Namwe none musubiye mu kigo cya baso muri urubyaro rw'abanyabyaha ngo mugwize umujinya w'Uwiteka mutume urushaho kugurumanira Abisiraheli. Nimucyamika ntimukurikire uko abayobora, azongera areka Abisiraheli mu butayu, namwe muzarimbuze ubu bwoko bwose. Bamwigira hafi baramubwira bati, tuzubakira imikumbi yacu ibiraro n'abana bacu bato tuzabubakira imidugudu, ariko twe ubwacu twihute kwitegurira intwaro ngo tujye Abisiraheli imbere tugeze aho tuzamarira kubageza ahabo, kandi abana bacu bato bazabe bari mu midugudu igoteshejwe inkike z'amabuye ngo barindwe bene igihugu. Ntituzagaruka mu ngo zacu umuntu wese wo mu Bisiraheli atarahabwa gakondo ye. Ntituzagira gakondo muri bo hakurya ya Yorodani cyangwa hirya yaho, kuko gakondo yacu tuyihawe hakuno ya Yorodani mu ruhande rw'iburasirazuba. Mose arabasubiza ati, nimubigenza mutyo mukitegura intwaro zanyu ngo mujye Uwiteka imbere mutabare abagabo bose bo muri mwe bafite intwaro bakambuka Yorodani bagiye Uwiteka imbere, mukageza aho azirukanira ababisha be bamuri imbere igihugu kigatsindirwa imbere y'Uwiteka, muzabona kugaruka mwe kugibwaho n'urubanza rw'uko mucumuye ku Uwiteka cyangwa ku Bisiraheli, kandi iki gihugu kizababera gakondo imbere y'Uwiteka. Ariko nimutagenza mutyo muzaba mucumuye ku Uwiteka,
kandi mumenye neza yuko icyaha cyanyu kizabatoteza. Mwubakire abana bato imidugudu n'imikumbi yanyu ibiraro, mukore ibyo muvuze. Abagadi n'Abarubeni babwira Mose bati, abagaragu bawe tuzabigenza uko databuja ategetse. Abana bacu bato n'abagore bacu n'imikumbi yacu n'amatungo yacu yose bizaguma mu midugudu y'i Galeyadi. Ariko twe abagaragu bawe tuzambuka uko tungana, abagabo bose bafite intwaro z'intambara, tujye Uwiteka imbere dutabare nk'uko databuja avuze. Mose ategeka ibyabo Eliyazari umutambyi na Yosuwa mwene Nuni n'abatwari b'amazu ya basekuruza y'imiryango y'Abisiraheli. Mose arababwira ati, Abagadi n'Abarubeni nibambukana Yorodani namwe bagiye Uwiteka imbere uko bangana, abagabo bose bafite intwaro z'intambara, igihugu kigatsindirwa imbere yanyu, muzabahe igihugu cy'i Galeyadi ho gakondo. Ariko nibatambukana namwe bafite intwaro, bazahabwe gakondo muri mwe mu gihugu cy'i Kanani. Abagadi n'Abarubeni baramusubiza bati, uko Uwiteka ategetse abagaragu bawe niko tuzabigenza. Tuzambuka dufite intwaro tujye mu gihugu cy'i Kanani, tugiye Uwiteka imbere, gakondo yacu twahinduye tuzayigumana hakuno ya Yorodani. Nuko Abagadi n'Abarubeni n'igice cy'umuryango wa Manase mwene Yosefu kingana n'igisigaye, Mose abaha ubwami bwa Sihoni umwami w'Abamori n'ubwa Ogi umwami w'i Bashani. Igihugu cyose kirimo imidugudu ifite ibihugu byayo, imidugudu yacyo yose impande zose. Abagadi bubaka i Diboni na Ataroti na Aroweri na Ataroti Shofani ni Yazeri ni Yogibeha ni Betinimura ni Betiharani. Iyo midugudu bayigotesha inkike z'amabuye, bubakira imikumbi yabo ibiraro. Abarubeni bubaka i Yeshiboni na Eleyali ni Kiriyatayimu ni Nebo ni Baremeyoni, bahindura amazina yayo, bubaka ni Sibuma, bita andi mazina imidugudu bubatse. Abamakiri mwene Manase bajya i Galeyadi barahindura, birukanamo Abamori bari batuyemo. Mose aha Abamakiri mwene Manase i Galeyadi barahatura. Yayiri umwuzukuru wa Manase ajyayo atsinda imidugudu yaho, ayita imidugudu ya Yayiri. Na Noba aragenda atsinda i Kenati n'ibirorero bifatanye naho, ahitirira izina rye Noba. Kubara igice cya 33. Izi ni zo ndaro z'Abisiraheli ubwo bavaga mu gihugu cya Egiputa. Uko imitwe yabo yari iri bashorewe na Mose na Aroni. Mose yandika ingendo z'indaro zabo abitegetswe n'Uwiteka. Izi ni zo ndaro zabo nk'uko ingendo zabo zari ziri. Bahaguruka i Ramesesi mu kwezi kwa mbere k'umunsi wako wa 15. Pasika yarayishize, Abisirayeli bavayo bashinze amajosi mu maso y'Abanyegiputa bose, basiga bagihamba imfura zabo zose Uwiteka yiciye hagati muri bo no ku mana zabo Uwiteka yari yashohoje amateka aziciriyeho. Nuko Abisirayeli bahaguruka i Ramesesi babamba amahema i Sukoti. Barahaguruka babamba amahema muri Etamu aho ubutayu butangirira. Barahaguruka basubira inyuma bagera i Pihahiroti iri imbere y'i Barisefoni, babamba amahema imbere y'i Migidori. Bahaguruka imbere y'i Hahiroti baca mu nyanja hagati bagera mu butayu, bagenda iminsi itatu mu butayu bwa Etamu babamba amahema i Mara. Barahaguruka bataha muri Elimu hari amasoko 12 n'imikindo 70 babambayo amahema. Barahaguruka babamba amahema ku nyanja itukura. Barahaguruka babamba amahema mu butayu bwa Zini. Barahaguruka babamba amahema i Dofuka. Barahaguruka babamba amahema muri Arushi. Barahaguruka babamba amahema i Refidimu hatagira amazi banywa. Barahaguruka babamba amahema mu butayu bwa Sinayi. Barahaguruka babamba amahema i Kibroti Hatava. Barahaguruka babamba amahema i Hasiroti. Barahaguruka babamba amahema i Gitima. Barahaguruka babamba amahema i Rimoni Peresi. Barahaguruka babamba amahema i Libuna. Barahaguruka babamba amahema i Risa. Barahaguruka babamba amahema i Keherata. Barahaguruka babamba amahema ku musozi Sheferi. Barahaguruka babamba amahema i Harada. Barahaguruka babamba amahema i Makeloti. Barahaguruka babamba amahema i Tahati. Barahaguruka babamba amahema i Tera. Barahaguruka babamba amahema i Mitika. Barahaguruka babamba amahema i Hashimona. Barahaguruka babamba amahema i Moseroti. Barahaguruka babamba amahema i Beneyakani.
barahaguruka babamba amahema ihori hagidigadi barahaguruka babamba amahema iyotibata barahaguruka babamba amahema muri Aburon barahaguruka babamba amahema muri Esioni Geberi barahaguruka babamba amahema mu butayu bwa Zini niho Kadeshi bahaguruka ikadeshi babamba amahema ku musozi Hori ku rugabano rw'igihugu cya Edomu Aroni umutambyi azamuka umusozi Hori abitegetswe n'Uwiteka apfirayo mu mwaka wa 40 uhereye aho Abisiraheli bavire mu gihugu cya Egiputa mu kwezi kwawo kwa gatanu ku munsi wako wa mbere Aroni yaramaze imyaka 123 ubwo yapfiraga ku musozi Hori umwami w'i Aradi umunyakanani wari utuye i Negebu mu gihugu cy'i Kanani yumva yuko Abisiraheli baje bahaguruka ku musozi Hori babamba amahema i Salmoni barahaguruka babamba amahema i Punoni barahaguruka babamba amahema muri Oboti barahaguruka babamba amahema i Yabarimu ku rugabano rw'i Mowabu bahaguruka iyimu babamba amahema i Diboni Gadi barahaguruka babamba amahema muri Arumoni Diburatayimu barahaguruka babamba amahema mu misozi ya Abarimu imbere y'Inebu barahaguruka babamba amahema mu kibaya cy'Imowabu kinini kuri Yorodani ahateganye n'i Yeriko babamba amahema kuri Yorodani bahereye i Beti Yeshimoti bageza muri Abeli Shitimu yo mu kibaya cy'Imowabu kinini Uwiteka abwirira Mose mu kibaya cy'Imowabu kinini kuri Yorodani ahateganye n'i Yeriko ati bwira Abisirayeli uti nimwambuka Yorodani mukajya mu gihugu cy'i Kanani muzirukane bene igihugu bose bari imbere yanyu mutsembe ibibuye byabo byabajweho ibishushanyo kandi mutsembe ibishushanyo byabo byayagijwe byose musenye amasengero yabo yose yo mu mpinga z'imisozi muhindure icyo gihugu mu gituremo kuko ari mwe ngihaye ho gakondo muzaheshwe igihugu ho gakondo n'ubufindo nk'uko imiryango yanyu iri abaruta abandi ubwinshi muzabahe gakondo ngari abake muzabahena aho ubufindo buzategekera umuntu abe ariho habahe muzahabwe gakondo zanyu nk'uko imiryango y'abasekuruza wanyu iri ariko nimutirukana bene igihugu bari imbere yanyu abo muzasiga muri bo bazabamerera nk'ibibahanda amaso nk'amahwa mu mbavu zanyu bazababera ababisha mu gihugu mutuyemo kandi ibyo nibwiraga ko nzagirira abo nzabigirira mwe